I haven't changed. ntabwo nahindutse oya ahubwo narasobanukiwe. I've understood that I need to prioritize myself. nasobanukiwe ko ugomba kwishyira imbere mu bintu byose For me. kubera ko nintabikora ntawe uzaza ngo abinkore. Too long taking care of others. namaze igihe kinini nita ku bana rero I'm taking care of myself. nanjye igihe kirageze ngo niyiteho. For years, namaze imyaka myinshi I put others' needs before my own, nshyira ibyo abandi bifuza imbere y'ibyo nje nifuza. hoping that someone would do the same for me. mbona nizeye ko wenda nanjye nzabona umuntu akaza akankorera nk'ibyo nkorera abandi. But ariko the reality is, kuri ni if I don't take care of myself, nintitaho njye ubwanjye nobody else will. nta wundi muntu uzaza ngo abinkorere. This seems selfish, but ushobora kumva ko nikunda ariko I can't keep exhausting myself. ntabwo nakomeza kwinaniza nita ku bandi. reka reka People who don't even recognize my efforts anymore. cyane ko n'ubundi abantu batagishimishwa n'ibyo nkora, imbaraga mbashoramo ntibakiziha agaciro. Everyone has their limits, buri muntu agira aho agarukira. and I've reached mine. rero njyewe nageze aho ngarukira. It's time for me to reevaluate my priorities. nicyo gihe ngo nanjye ntangire nite ku byanjye ibyo nifuza. Well-being at the top of the list. nicyo gihe ngo nanjye nishyire kuri lisite y'abantu ngomba gufasha, njye ku mwanya wa mbere mbanze nikemurira For ibyanjye. me, niba uri kundeba mu I'll maso probably be rediscovering what truly makes me happy. ndabizi ubu ushobora kuba uzi ngo ni igiki kinshimisha, kandi ukuri ni It's about me time. ubu nanjye ngeze mu gihe cyanjye. To be the king. nicyo gihe ngo nanjye mbe umutsinzi, mbe umuntu uhangana nkatsinda.